mu gitondo yafashe bibiri muri byo ibibuye bibiri muri byo arabisekuranya mu kubisekuranya ibyo bibuye byare kubimanyagurikira mu kirere nyine meteoroide zabyo ikimwe kimanyutse ku kindi mu isanzure cyangwa mu kirere cyitwa meteoroide urano uwiteka abitije pression y'imbaraga z'umuriro kiramanuka kiru bimanuka kuri Sodoma ngo hupu niyo mpamvu bibiliya yo yavuze ngo nuko ngo umuriro ngo uwiteka ngo yohereze umuriro ngo umuriro w'amazuku nizo meteoroide zari zimanutse zimaze gusekura na byo bibuye byimaze gusekura zamanutse uwiteka yazitije pression y'imbaraga z'umuriro byikubita kuri Sodoma izindi meteoroide zimanyutse ku kindi kibuye byose byahise kubisandarira mu kirere nyine izindi meteoroide nazo zimanuka kuri Gomora n'abagabo bari basigaye nyine ubagabo ku bagabo bendana nana aribwo uwiteka yahasekuraga yarahahamye naho kubera ko imana irahana nuko uwiteka yahahamye tariki 26 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'2026 ubwo ni imbere ya kristo mu rukerera rwa mu gitondo cyane saa 11 bishyira saa 12 uwiteka yafashe ibibuye bibiri byo mu isanzure cyangwa muri univer cyangwa muri galaxy mu kubisekuranya ibyo bibuye byare kubimanyagurikira mu kirere nyine meteoroide zabyo ikimwe kimanyutse ku kindi mu isanzure cyangwa mu kirere cyitwa meteoroide urano uwiteka abitije pression y'imbaraga z'umuriro kiramanuka kiru bimanuka kuri Sodoma ngo hupu niyo mpamvu bibiliya yo yavuze ngo nuko ngo umuriro ngo uwiteka ngo yohereze umuriro ngo umuriro w'amazuku nizo meteoroide zari zimanutse zimaze gusekura na byo bibuye byimaze gusekura zamanutse uwiteka yazitije pression y'imbaraga z'umuriro byikubita kuri Sodoma izindi meteoroide zimanyutse ku kindi kibuye byose byahise kubisandarira mu kirere nyine izindi meteoroide nazo zimanuka kuri Gomora reka tubasuhuze kandi tubifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose abari mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze yacyo mwese nimugubwe neza nk'uko mubibona rero kuri kamera zacu turi kumwe n'umukozi w'Imana kandi akaba umuhanga cyane turakwakiriye murakoze rero cyane muhanga dubwe ni Kristo udushoboza yes niwe udushoboza kandi gaya kwigishije ugafata abari byiza ubushize twagiranye ikiganiro wigisha ibintu bikomeye bikomeye cyane uyu munsi wa none twongeye kukwakira reka wibwira abakunzi bacu nurangiza kandi uhita usenga Imana duhite ko tukwakira utugezeho message utuzaniye turabasuhuje nshuti mudahwema gukurikira izi sheme zivuga butumwa bwiza bwa Kristo Yesu nkuko Yesu yaduhaye misiyo nyine ati mugende mu mahanga yose mwigisha abantu mubahugura kwitondera ibyo nababwiye ngo kandi dore ndiri kumwe namwe kuzageza ku mperuka y'isi amen namwe rero Imana ibahe imigisha kuko mukurikira izi sheme zivuga butumwa amazina yanjye nge nitwa Komeza Usenge ngo ni ugukomeza gusenga Komeza Usenge Martin niko nitwa aniyo amazina yanjye turabashimiye rero hano reka dusenge kuko abidusabye uri Data wa twese mwiza uri Imana yacu ushobora byose ntajya kikunanira ni wowe ngabo idukingira kandi nta wundi ujya ubasha kutuvuganira hirya no hino ku isi usibye wowe Uwiteka tugeze hano kuri izi sheme zivuga butumwa nyanyagize ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu bugere kure nk'uko wabivuze nk'uko watanze misiyo yawe uko bugenda imitima ya bene Data idukurikiye ihabwa umugisha kandi ihemburwe nawe mu izina rya Kristo Yesu amen amen urakoze cyane Imana y'amahoro iguhereza umugisha ku isengesho ryiza usenze n'ukuri Yesu akugirire neza reka rero none tukwakire utugezeho icyo Imana yashyize ku mutima wawe ariko ikibazo nshaka kukubaza ngira ngo tuze kuririraho cyangwa tuzamukireho ese Imana irahana Imana irahana uhana yego gukubita umuntu gusekura akamusekura neza neza nibyo Imana irahana yego
icyakora kuri ubu ngubu irimo irahana bukeya kubera imbabazi kubera imbabazi irimo irahana bukeya ariko nizirangira izahana cyane kubera iki iri guhana gakeya kandi abantu batarahindutse kuko turacyabona abantu bica abandi turacyabona abantu bateza intambara turacyabona abantu bahemukira abandi yego niki cyateye imana impuhwe zingana gutyo bigatuma imana itagihana icyayiteye imbabazi uzi kwese imbabazi zabayeho imana yazigize ubwayo ubwayo yonyine muri buri butatu muri ya Trinity imana n'umwana n'umwuka wera imana yuga yafashe icyemezo cyo kugira imbabazi itagishije inama Kristo n'umwuka wera kubera ko igikorwa cy'uko imana yohereje Kristo ngo aze gupfira Golgotha cyo cyabanje kugirwaho inama kuva mu 371 mbere ya Kristo nibwo imana n'umwana n'umwuka wera biceye bakora inama y'imyaka 400 ariyo yiswe contre sans silence igihe iperiode yo guceceka kw'imana isi itumva ijwi ry'Uwiteka nta muhanuzi abahanuzi bose nyine baraceceka kuva kuri bayasa kugera kuri bamaraki baraceceka mu isi isi sigara nta muhanuzi n'umwe ifite ariko icyo gihe igikorwa rero cyari kiri ingingo nyamakuru yarimo yigwa kwari uburyo bwo gukuraho ibitambo n'amategeko byari bizengereje umuntu mwisi kubera ko kiriya gihe umuntu yakoraga icyaha Imana igahita imudiha ako kanya ikamudimbura ako kanya noneho icyo gihe Imana ibona ko abantu bashobora kuzarangira bagashira ku isi kubera umujinya wayo bisaba rero ko icyacogoza umujinya wayo niyo mpamvu yashyizeho inama y'imyaka 400 iza gusozwa hemejwe ko Kristo aza mu isi aza mu isi kubera ko impamvu ndi gutsikira mwaho ndi kwanga gukoresha imvugo yabaye nk'uburozi mu mitwe y'abantu cyangwa mu mitwe yacu twese uko twigishijwe ngo kuko ngo imana ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo kinage kugira ngo umwizera wese atarimbuke ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho noneho uwo murongo uburyo twawigishijwe n'isi niba nabyita isi niba ari idini byatumye utubera nk'uburozi twumva ngo ko mu bari mu isi cyane ngo natwe twese ngabindi ndimi zose n'amahanga yose ngo natwe twarimo twaje turi inuma turi utubuto twingurukira ku mashami y'igiti cya Elayo ab'imana yari ikunze bari mu isi cyane ni ubwoko bwayo yitoranirije kubakomoka kuri Yakobo ariwe Isiraheli nibo iramurongo uvuga ko imana yakunze bari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege yari imutangira kugira ngo aza kureho amategeko yagengaga buriya bwoko rero imana yaje kugira imbabazi rero na za ndimi zose n'amahanga yose n'amoko yose natwe turimo izi mbabazi rero nicyo cyatumye Kristo apfa urupfu rumeze kuri ya Golgotha rubabaje kuko iyo hataza kubaho imbabazi na z'amahanga yose n'amoko yose n'indimi zose hari urundi rupfu buriya rwari ruteganijwe Kristo yagombaga gupfa rukuraho ibitambo n'amategeko byo ku Bayuda akabahuza n'Imana ariko kuko rwagize imbaraga rigira impact ingana kuriya nuko natwe Imana yari yagize imbabazi ab'indimi zose n'amahanga yose n'amoko yose natwe tukazamo buriya hari urundi rupfu rwari ruteganijwe Kristo yagombaga gupfa rworoheje rugahuza Abayuda n'Imana ariko Imana yarukubye kabiri n'ab'indimi zose natwe tuzamo niyo mpamvu yapfuye urupfu rumeze kuriya rero ariko iyo ndi kumwe nawe rwose mba numva ngiye twagumana kuko uburyo usobanuramo ibintu urumva ko urasobanura ibintu kabisa ukabona ko urabimanuka ni ibintu wiyumvamo uzi none uyu munsi turi mu isi yahinduye isura kandi igaragaza ubugome cyane ubona ari iyihe mpamvu yabiteye kandi imbabazi z'Uwiteka zihari abantu kwanza kandi Uwiteka yaragaragaje gucungura mwene muntu akamubabarira cyaha kiremereye ariko uyu munsi ni ukubera icyo abantu bakomeza gukora ibyaha biremereye babizi kandi babishaka
nukwirara kubera zambabazi kwirara kugendera mu gicucu cyazambabazi umurengwe twa aho wabivuze neza umurengwe noneho kandi izimbabazi ikibazo amwene muntu w'indi bizose namoko yose namahanga yose yikomeka ku muyuda izimbabazi ntago yarazigenewe ni imana yagize imbabazi y'ubwayo irazitunagira noneho rero n'uruzana dutewe n'umurengwe kandi izindi zari zacu ntitwari abo kugirirwa imbabazi ariko kubw'amaraso ya Kristo imana yarebye mwaho ngaraga ati aya maraso reka ninka kwa kundi ushobora kuvuga ati reka njye ku isoko kugura igikorwa runaka ikintu runaka ariko wagera ukavuga ati ndagura igikorwa iki kintu runaka kuri amafaranga ni makeya kandi bizatuma ejo ngaruka byazatuma ejo ngaruka nayatangiye rimwe se n'ubundi kikaba cyinshi sinzagaruke vuba ninka ko imana yabigenje mu maraso yari agiye kumeneka kugira ngo abayuda bacungurwe imana yari kuyakuba kugira ngo n'abindimi zose tuzemo noneho twebwe biratangaje uburyo kibyaduteye umurengwe abantu bagagira umurengwe w'izi mbabazi no kwirara kubw'izi mbabazi twahaye ubugome bukajya bwabwira noneho rero bukaba bwinshi wicana kugambanira nakugira ute ariko nk'uko wari utangiye ubaza nge mbese imana irahana izahana rero irahana iki gikorwa cy'ubugome bukomeje kuba bwinshi imana izahana kuko irahana uturugero urugero rw'uko ariko ahangaha tugeze ubu nta kantu dutarutse kubwiza imbabazi yahageze imbabazi zwari dusanze ubwo kubera ko biba byivanze gutyo ari byinshi niyo mpamvu inshuti mudukurikiye mwumvise hari ahantu nsikiye kubera ko nikanze ko hari akantu dutambutse tutagasobanuye neza ariko niba nawe wari ugategerejwe kuko atakumvishe neza ukandika mwaho ngaho hasi muri komenti tuzagaheraho imana irahana kubera urugero kuko mwene data yaratangiye abaza ese imana irahana nibyo koko irahana dusome umurongo kubera ko byacu byose bishingiye kuri bibiliya ijambo ry'imana umurongo wa 22 w'igice cya 11 cy'ubutumwa bwiza bwose kuko bwanditswe na Matayo Matayo igice cya 11 umurongo wa 22 hagira hati ariko ndababwira yuko ku munsi w'amateka i Tiro ni Sidoni hazahanwa igihano cya kwihanganirwa kuruta icyanyu umurongo wa 23 nawe Kaperinawumu ushyizwe hejuru ndetse ugeze ku ijuru ariko uzamanuka ikuzimu kuko ibitangaza byakorewe muri wowe yaba byarakorewe muri Sodomu iba ikiriho nanone urumva imana ishyizeho igikorwa cyangwa se igihe gisa no kwicuza kuri za mbabazi ibwiye abo Kristo yari ari kumwe nabo ari muri rusange natwe abisi bose ngo ariko iyaba ibitangaza byakorewe muri wowe cyangwa se imbabazi wagiriwe iyo ziba zaragiriwe Tiro na Sidoni baba baragiriwe umugisha baba barakihannye ariko kuko utakurikije izo mbabazi wagiriwe ari za mbabazi turi kuvuga kuko utakurikije guhesha agaciro za mbabazi wagiriwe z'amaraso ya Kristo yamenekeye Gorogota utazihaye agaciro ngo uzahanwe igihano kirenze iki Sodomu na Gomora cyangwa se uzahanwa igihano kirenze icya Tiro na Sidoni urumva Tiro na Sidoni Uwiteka yahahaye igihano igihano cya Tiro na Sidoni sinzi kuri cyagiye bwa mbere dushobora kuba twarakivuzeho uburyo ab'i Tiro Taya ubu none na amajyaruguru ya Isiraheli niho hari umujyi nako niho hari igihugu cya Libani muri igihugu cya Libani impamvu iki gihano Tiro yahawe iki gihano Yesu yavuze na Sidon ni imijyi iri muri Libani mu majyepfo ya Beyruti mu majyaruguru ya Isiraheli ahangaha umutwe w'aba Hezbollah bafashe ibirindiro mu majyaruguru ya Isiraheli
bafata inzu z'inyubako zikomeye mu mujyi wa Sidon bakajya batera amajyaruguru ya Israheli bakahabuza umutekano ku buryo muri Israheli agace ka Galilaya hari agace kamwe abaturage bari barahunze bakurwa mu byabo kubera ibitero bya Hezbollah abangaba bakoraga ibi bikorwa baba Hezbollah nabo umutwe bashinze kugira ngo baharanire ubwigenge bwa Palestina ubwo Palestina yari imaze gutakaza igice cy'ubutaka bwayo butuwemo na Israheli Israheli ariko abarabu bavuga ati Israheli ntabwo igomba kubaho ubutaka n'ubwa Palestina noneho hahaguruka imitwe igomba kurwanya Israheli kugira ngo bwa butaka Israheli tuye bwongere bube ubwa Palestina uko niko havutse imitwe nyine irwanya Israheli ariko yagiye ikerewa n'abarabu mu rwego rwo kugira ngo Palestine ifate ubutaka bwayo havutse PFLP na PLO Hamas na Hezbollah iyo ni imitwe yagiye ikurikirana ibihano rero byagiye bibaho nk'uko Kristo yagiye abivuga nyine ati igihano cya Tiro na Sidoni cyabayeho ndibuka ko mu myaka yashize nko mu 1971 71 je pense que cyo gihe ye 71 ni mu mwaka ntabwo nibuka neza amatariki hari igitero cyiswe Spring for the Youth cyaturutse Israheli kirazamuka kijya ku nkombe cyangwa se cyazamutse n'ubwato nyine ku nyanja ya Mediterane kirazamuka kijya ku mwaro cyangwa ku mweya cyangwa ku nkombe y'amazi ya Mediterane ku mujyi wa Sidon abasirikare b'icyo gitero gurupe y'aba Silent Matican bafashe imodoka berekeza ku mujyi wa Sidon aho ingabo zaba cyangwa se umutwe w'aba Hezbollah bari bakambitse icyo gitero gitera uwo mutwe wa Hezbollah inzu barayiturutsa irashwanyagurika n'umujyi uberamo intambara ikomeye cyane ibyo bitero byagiye biba kuva icyo gihe n'ibindi biri kuba none mu mujyi wa Sidoni n'ibyo bihano byose ni kuko Kristo yari yabivuze ni ibihano rero Imana irahana ariko twavuze ngo ihana gaceya none kubera igihe cy'imbabazi ubu none ibintu bigenda biba n'utuntu duto duto two kugira ngo Imana igaragaze ngo nubwo yatanze imbabazi ariko n'ubundi ntibikuyeho ko ihana hariho igihe none kizagera igahana isi ikayidiha nakuntu murongo wo hepfo naho dusanze ngo ngo nawe Kaperinawumu ngo ibitangaza byagukorewemo iyo biza kuba byarakorewe Sodomu ndetse na Gomora Sodomu na Gomora haba hakiriho na magingo aya ngo ari korone uzamanuka ugikuzima urumva bivuze ko abantu bagiriwe imbabazi n'Imana barazikerekeje uyu murongo uzamanuka ugikuzima ni sembora hariho igihe abantu bazahanwa cyane birenzeho urumva kwebwe abindimi zose n'amahanga yose tugereranywa n'iyi Kaperinawumu iyi Kaperinawumu yakoreyemo n'ibitangaza bikomeye cyane wibuke ko Kristo agitangira misiyo ye y'ivugabutumwa ahaguruka yumvise ko Yohana bamushyize mu nzu y'imbohe yahereye ko ava i Nazareti arazamukaya i Galilaya hagati y'inyanja Yorodani na Zebulu hagati na Zebuluni na Naftali nk'uko byari byarahanuwe n'umuhanuzi Yesaya ngo mu gihugu cya Zebuluni mu rugabano rwa Naftali na Zebuluni ngahaku hafi n'inyanja ngo abantu barimo bicaye mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu dore babonye umucyo mwinshi ngo nuko Yesu atangira ubwo nyine yigisha ati yemwe nimwihane ku bwami bw'Imana buri hafi nibyo ko Yesu yahise atangira ivugabutumwa muri Kaperinawumu niho yatangiriye akora ibitangazi rero abantu bazana ibirema bafite nimukire bagakira abantu baza barwaye za diyabete kira bagakira abantu baza barwaye amaso gakuraho amaso gakira none Kaperinawumu iragenda bakaperinawumu kubera ibitangaza yari ari kuhakorera wibuke ko hari umuryango umwe wumvise ko muri Kaperinawumu hari gukora ibitangaza baherako baheka umuntu wabo baramuzana bamuhetse mu ngobyi ariko bageze ku isima ko basanga urusengero rwakubise sinako kijya akubise ibuzuye kubera ibitangaza byari biri kubakorera ariko baravuga ati ntabwo turi butahe natwe kuva twaje nibo kuburiraga rero bajya hejuru bakuraho amategura
baramumanura muri ya ngobyi bamukubita imbere Yesu sarebye tesha mufite kwizera gukomeye cyane niko bakubwira tesha noneho rero byaha byaburaho bibabariye abantu batangira gupinga telefone se n'inkande babariye byaha ariko ati kubera ko mubipinze cyane ubu se ari kuvuga ngo byaha bya arabibabariwe no kuvuga ngo ikarubira ukorera uburiro bwa utahe ubwo igikomeye cyoroshye ni ikihe ubundi kandi abantu nibapinga ntukanga abantu bagupinga bisunikira imana gukora yabantu bagupinga bisunikira imana gukora cyane kristo rero baramupinze ngo ntago ari ababarira ibyaha ako kanya ahita avako ubwo mwisidikanyije mu mitima yayo abwira abafarisayo nyine umva we ikora umuntu wawe witahire noneho ariko naritahira ibi byose byabereye muri Kaperinawumu Kaperinawumu yabereyemo ibitangaza bikomeye cyane nibwo Yesu yabwiye ati iyaba ibi bitangaza byarabereye I Sodom na Gomorra haba hakiriho na magingo ya impamvu yaravuze yarafashe Sodom na Gomorra akayegeranya naho nga Sodoma uri bwa nyine kariwe bari bafite bwa butinganyi bw'abagabo bagabo bari bagishaka kurongorana kw'abagore n'abagabo bari basigaye nyine ubagabo kubagabo bendana nana ari bwo Uwiteka yahasekuraga yarahahamye naho kubera ko Imana irahana nuko Uwiteka yahamye tariki 26 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'2026 ubwo ni imbere ya Kristo mu rukerera rwa mu gitondo cyane saa 11 bishyira saa 12 Uwiteka yafashe ibibuye bibiri byo mu isanzure cyangwa muri Niva cyangwa muri galaxy ni urusobe rw'imibumbe igaragiye indi mibumbe mu isanzure cyangwa se urusobe rw'amanyenyeri agaragiye andi manyenyeri muri Niva cyangwa se urusobe rw'amasisiteme ari mu isi kuko isanzure ni rinini cyane ku buryo ritabasha guhezwayo n'indeba kure n'abahanga ku isi bagaragaza ngo kora abahanga ntabwo bari babona indeba kure ibasha gupima isanzure uko ringana noneho urusobe rw'imibumbe cyangwa amanyenyeri ari mu isanzure ibyo nibyo byitwa galaxy bacya ama systeme twebwe turi muri systeme solaire ariyo urusobe rw'imibumbe umunani igaragiye izuba harimo uyu nguyu witwa isi Jupiter, Mars, Mercure, Venus, Saturne n'ukwezi nuko iyo mibumbe kwa umunani igaragiye izuba iyo ni systeme solaire none hari andi ma systeme andi manyenyeri agaragiye andi manyenyeri n'indi mibumbe igaragiye andi mazuba mu isanzure urwo ruhurirane rwose na ni galaxy none rero hari muri galaxy hari ibibuye bihora bibuyeramo ibyo binyenyeri nyine bihora bibuyera bigaragiye ibindi Uwiteka akora izo tariki tuvuze muri icyo gitondo cya mu gitondo kare bijya gushyira mu gitondo yafashe bibiri muri byo ibibuye bibiri muri byo arabisekuranya mu kubisekuranya ibyo bibuye byara kubimanyagurikira mu kirere nyine meteorolide zabyo ikibuye kimanyutse ku kindi mu isanzure cyangwa mu kirere cyitwa meteorolide urabona Uwiteka yabitije puresiyo y'imbaraga z'umuriro kiramanuka bimanuka kuri Sodoma ngo hupu niyo mpamvu Bibiliya yo yavuze ngo nuko ngo umuriro ngo Uwiteka ngo yohereze umuriro ngo umuriro w'amazuku n'izo meteorolide zari zimanutse zimaze gusekurana ibyo bibuye byimaze gusekurana zamanutse Uwiteka yazitije puresiyo y'imbaraga z'umuriro byikubita kuri Sodoma izindi meteorolide zimanyutse ku kindi kibuye byose byahise kubisandarira mu kirere nyine izindi meteorolide nazo zimanuka kuri Gomora uko niko Uwiteka yabihari mbivuze ngo Uwiteka ntabwo yabura ikintu akoresha hano uko abantu bakigira ukabona ubugome babugwije ukabona bigize inyamaswa abantu ntabwo yifuza ko wabona igihumbi arabona utambutse arahabwa ati buriya kigiye kubona igihumbi hari cyangwa kigiye kubona bibiri hariya avuga ati wakigongesha iyi moto ntwaye ubugome gusa ubugome akajya kugambana ati buriya kubura gifite kariya gakamera kubera ngo ujye numva ntabishaka kiranyirataho buriya kiranyirataho ubu wagikubita se cyangwa se buriya uko nabonye isheni yacyo irebwa cyane wagikura mu nzira ubugome bukazamuka bukaba bwinshi uko abantu bagumya kugira ubugome niko bagenda bagwiza umujinya w'Uwiteka uzahana isi Imana irahana
urakoze cyane imana irahana genda tugana ku musozo ngewe nari mikubaje bitewe n'ibyitwa abakozi b'imana bagaragara muri iki kinyejana cyacu ko muna bitwara uko bishakiye bikorera uko bashatse bakagaragara nk'intama ariko imbuto zabo tukazishaka tukazibura nabo twitegeko bazahanwa none se niba Kristo yarabwiye Kapernaumu kandi ari umudugudu uri mu midugudu y'igihugu cy'Uwiteka kiri mu bwoko bw'Uwiteka ko izahanwa erega ntabwo kuvuga Kapernaumu ari karitsiye gusa abari bayituye niwe yabwiraga niko ari mwebwe Kapernaumu ibitangaza byakorewe hano noneho niho bivuze ntabwo ikiri Kapernaumu ubu ngubu iri kubera za mbabazi twahawe ni twebwe twitirirwa izina ry'Uwiteka twebwe twitwa abapasiteri twitwa abavugabutumwa twitwa abahanuzi twitwa abaririmbyi twitwa ababishopu twitwa abaposo twitirirwa izina hari ibitangaza byinshi byakoreye kuri twe kugira ngo twitwa ayo mazina hari amaraso yamenetse igorogota n'agaciro akara agaciro k'amaraso yamenetse rero ugafata iryo ako gaciro k'amaraso yamenetse ukagatesha agaciro ugatangira kugira ubugome ubugambanyi n'ubwicanyi bwo mu mutima ukamenyerano ukabihindura ntibibe bikiri ibyo guhesha izina ry'Uwiteka icyubahiro ahubwo ukabihindura kwitirirwa wowe ngo ufate mwene muntu murambika hasi umwice umuhonyore cyangwa se ubugire ukwekoroka binareza hari n'ubwo woheretse koroka abantu bikarenga urugero ibyo byose rero uba uri gutesha agaciro ya maraso yamenekeye Gorogota ni igitangaza icyo ni igitangaza kiriya ni igitangaza cyakoretse kugira ngo witwe umwana w'Imana ariko kubitesha agaciro iyaba byarakorewe undi muntu utaramenya Imana wenda izina ry'uwe aba yarahesheje izina ry'Uwiteka icyubahiro ariko kuko uri kubikora cyane uzamanuka ugikuzimu niko ijambo ry'Imana rivuze wowe Kapernaumu uzamanuka ugikuzimu umuntu uratesha amaraso ya Kristo agaciro yitirirwa izina ry'Uwiteka Imana izamuhana da ntabwo izamureka reka tugushimire murakaze cyane Uwiteka bamwigisha amen.